ariko se ma mama mamiki uragira ngo niteshe Haruna urewe amaze gukura kandi nkaba ndi mwiza kaburu bwiza wandindagizwe nuko ujye gutera imbabazi rero nuko nta wundi mukora ari kumenya ndiho bikampogoza abasore benshi bahora bandangamiye bifuza kunsaba dore nawe mu maso ndagapfura ndasa na bwiza bw'amashira budashirora nirongorwa dore amabere ni imitemeri abasore bayareba bagashiguka n'ikimero kandi nkirusha abanyirabyano rwose maze yatekeke n'isesu y'uburanga kuva ku mutwe kugera ku birenge ndi uwa mbere mpagaze bwuma ariko se nk'ubu hagize umusore mbona ntiyankikamo ubusazi cyangwa ubwirasi izo ntacyo ariko none siko ntiremye Imana ijya kumpanga rwose ntiyahubutse yangize ruhanga rutagira inkombe wampuza nayo nayikora mu ntoki pe ubu rero uyu munsi umukundwa Haruna araza kunsura ni ngombwa kandi ko asanga muri ikanzu nziza yanyohereje yo kagira Imana yambwiye ko yayinkuriye Nairobi mama ndamuhobera nti we ndamugwa musumugwa neza ababyeyi bandeba mbakire kandi araza muri ya modoka ye nziza igenda ivumera yewe no guturira umuhanda ntako bisa aho iyo njya kubyirukira ruguririya mu gishihe Haruna yari kumenya nubwo ndi gishongore bwose icyama agatinda mu misa data wiyibereye mu runywero upaca musaza wanjye wo bariruka inyuma y'inka zashize azishakira urwuri ariko noneho ino si isuku isigaye muri runo rugo rwa rushinga biguye nuko makubo wanjye maze ate karame wakoze gutegura no gukundura imyanda yose yari hano ntureba se shenge dore urugo rwose rurahumeka ituze n'isuku inogeye ijisho reka mwana wanjye nicyo cyarangaga umwari Rwanda ariko ngo ntabyera ngo te bitese iyo utamparurira imbwa ijana nari naritereye hariya munsi y'icukiro kuko burya kutamenya ibiribwa kandi ufite inda ari ubupfayongo bubi mumbabariye sinzongera nabonaga ziteye icyo niki kandi ngo icyaha kimwe nikica umugabo niba kitica umugabo ariko gishobora gucisha umugore umutwe cyangwa kikamutubiriza igikundiro muko ma niki nagira ngo mumpe amafaranga yo kugura byeri dufite umushyitsi arararara uwo mushyitsi si ugomba mu byeri nuwahe wa mwana Haruna ngo araza kudusura yaranyandikiye ariko kuko uracyashodekanye ariko wa mukobwa we muzima uracyashodekanye koko na Haruna nabonanye uburere budashobotse nyamara n'umwana mwiza aritonda sika umuntu we akugusoma gura gukubita agashyi ku matama nkaho hari amata ye nka zeso yanyoye koko muracyakururana wa mukobwa we umukecuru nawe arasekeje ngo ndasekeje mwana we ndetse ntabwo wari uzi ko ariko abasirimu basigaye baramukanya aha mbambizi se ibyo rero noneho nibyo byakuye amashyo n'amashongore mujye mukomeza musinzirire mu bujiji nimubona urungano dukora ibuje n'amatwara ya kijyambere mwiho kudukwena no kutunegura nk'aho hari inenge turiho mwana wanjye ibyo n'ubwasama n'ubupfayongo kwitwara nk'ibitamba mbuga mwe hagusamarira ibiturutse hanze byose ngo ni amajyambere ubu koko urabona ari byo kwihebera umugabo utazi utabonye ngo nuko akora mu mujyi wa Kigali Haruna ndamuzi rwose ni umusore w'indatwa ufite igikundiro n'uburanga umuzi ute n'uwandi none se ntafite imodoka y'akataraboneka kodesha na leta akayitwara mu minisitiri uri vuga ko twamenyanye igihe yari azanye uwo mutegetsi mu birori byo gutaha komine naho byaci Rwanda no ku isi yose baramuzi kuko akiri mwiza rwose rutokanya kwe ariko se ma mama mamiki uragira ngo niteshe Haruna urewe amaze gukura kandi nkaba ndi mwiza kaburu bwiza wandindagizwe nuko ujye gutera imbabazi rero nuko nta wundi mukora wakawa kanyako maze rero maze yatuye tegera ngo tuve muri uru kuko hari byinshi bindeba kandi bintegereje muri uru rugo ndakumenyesha kandi ko nta mafaranga nifitiye urumvise ayo mabyeru yavana ntiyaburira ku bagabo ngo aboneke ku bagore b'ingorwa ma mama icyo wa mukobwa ugiye kutuyobera mu mashini no mu mudiyo sishano ugire kuvuta kikuzisuka
Isuka, ewa mazi ya tiche minga riru. Uji zangu chimuko. Ero maa yungo wiza mashuri yungo waka. Yungo waka. Yungo waka sezi tago waka wabze ini yungo waka nyawaki. Chisha mache ya. Uji za kuwa wali hindu inyo za karenji. Ukabusiga yuhora mazi kurushinyo garuzi. Deka sina kubugiru. None wiha yano kwa mbali. Nyenda ya mahenure. Satu yeza kuguri ya nasuni. Aha, ee kuwa. Niko kuko mazi yati. Umbiri. Hundu wa mwendu jenda uu. Huwani la nurcho. Wambaru kwa gusika kukahinga. Huwa hawe nande kuko. Akaga kanzu sisi naga hawe ni mkunzi Haruna mshaka gusuzugura kanda fitero nziza. Umgawa kukwambika lonze kujendiku kwa ziso ni mwanzira ni wa mkoo shaka kunza nila wa mkoo kawe. Yaniwe ni ikundi la reru. Awaruzi ni kindi. Njendi humhungu. Ukanyu limbele wa mbayo mngambaru huu. Na augusukwanya guliza hama zinga kubajiri bisigizu balifu. Mkoo kanyabu sarangwa nubupasoni. Iwa angariju mutima numubidi. Na afko yishira hanze. Mumbawarire. Dere kaga huga huye numunyotzi. Ikoye. Banyo gukuruza se bambaraga bate. Ntibambaraga gaho ku mukane cyangwa inkanda basize amavuta. Mu gituza se ho bambaraga iki? Mujye mutuvaho twurubyiruko. Maze mutureke dukora uko ubwenge bwacu bushaka. Ahebyo kwitwara nk'abakera ntituzabikunda namba. Mwana wanjye abakera bavugana gituze kandi ntibiyandarikaga nk'uko ubikeka. Na mwari wo mu ruhimbi wasakuzaga. Ahubwo wasangaga ahimbajwe n'uruhindu atakanyamuraza imyashi n'igembe urumva kandi no mu myambarire wihaye kunenga nta kinego cyarimo umenya ko nta myambaro nk'iyi tuzi yariho kuko mimuzi no gukanima kuboha inkindi inyonga se n'uruyonga ntiwari umurimo woroshye ariko nubwo bari bafite ingorane bwose na wahataniraga kwambara ubusa. Rumva. Aha, ibyo ni ibitekerezo bishaje mu baturage mwishyizemo nkuko abanyamujyi bakunda kubita. Turi abaturage nyine. Ababo birasi bo mu mujyi tutabahingiye cyangwa ngo tworore babona amata atuma bagira amata manini n'amata ko atengerana mu bitenge bahoramo. Nanjye ariko nikundira ubuzima bwo mu mujyi. Ubuze utese muko. Si mpora mbona ababo bamo bahora bakiye nk'inyange. Mbese nkuko nsama. Kasukusu kwa njine wa chikorikiwe. Mazi yate. Karamu. Fatakame mbije kunzani na mazi vuba. Mzani na mazi yo kuingwa ya ndo mfinyo timbaga. Toyenejo nari nibwe yako nimva guteri nabire mukabande. Sanga wa sereya masaka ya sigaye. Tukashigisha gasuru kwa kuiririrwa. None wihitiyemo guteri pasi bitambaro. Kirabwa ngo uje kunzanira amazi yo kunywa ndumva amazi kumagana wanansa kurishije ariko ubwo ntasoni ugira ma urewa nisukureje umudeli nateyemo kanta niyambariye nikanzu bareba bagakangarana none ngo ninge mwisaba yo mwisoko nkaho ndi ngarunyi rumugeze amazi yateke naho nkugira rwose ufite inyota nashaka yishire cyangwa yigireyo ndabivuza umukobwa w'abasinga ugize ngo ukimaze yate ugize ngo uki rwose aho nuhire wa mawe laleza mjituzu kajira ngo ni wawe vya yedi nuku tazu kuinda ya wayari nziru onze mazi nga ikizuko ni imana ingo mayaru senyi mazi ya techi kwa konu kumgeye ali wa mwana muto nsigara nye ni yambaza uzi kwa musaza wa urupacha wa rushari munga koku mjiru kunu mganyi mnyama farangayo kuja kugura bzeri zumu kunzi none mnihaye kuni ta umu niraga hindagusu niko niba ari amatwi y'abakecuru yumvirana ruba ikintu gisa n'imodoka iza hano